ku munsi w'umwami ngo mba mu mwuka, aja mu mwuka ngo yumva ijwi ngo rimuhamagara inyuma yiwe rimubwira amagambo. Niho yamuhaye orientation yo kwandikira ari amatorero yo muri Aziya uko ararindwe. Nta handi hishurirwa, nawe yari mu gitaramo yumva ishurirwa, yumva ijwi rivugira inyuma yiwe, agira ishurirwa. Niko twababwiye ngo iyo umuntu asenze azahabwa ishurirwa. Abo mvuze bakeya, twovuga benshi mirongo byanditse muri Bibiliya, ariko reka kuri iyo ngingo ya mbere tubanze turekera abo bagabo babiri. Iyo twari tuvuze ngo ijambo rya mbere, iyo usenze Imana iguheza orientation, ikaguheza icyerekezo. Shalom shalom, turabasuhuje abari ku migabane yose yo kwisi, uhereye muri iki gihugu tutuyemo cya Kenya no mu yindi migabane yose yo kwisi, abakuru n'abatoya, abakunzi banje, abankurikirana ku manywa na nijoro, ndabashimiye cyane. Abakozi b'Imana bayumbe, abo twabanye n'abo tutabanye, abambona ku nshusho, inshuti zanje zose mbahaye kaze. Ndabizi yuko mukunda kandi munkurikirana ku manywa na nijoro. Nongeye kugaruka kuri channel yanyu. Rero tugiye kubana mu ijambo ry'Imana kuko nabibabwiye. Channel yanje nyuzwaho ijambo ry'Imana, ikanyuzwaho indirimbo, ikanyuzwaho ubuhamya n'ibiganiro bigiye bitandukana bijanye n'umurimo w'Imana. Rero no munsi wa none hari ikigwa tugiye kwiga kijanye hejuru yo gusenga, ibintu duhabwa iyo dusenga Imana. Kurya hari ibintu abantu batekereza ngo birapfa kwizana, nta kintu kiza kizana utagisabiye, utakirariye ku ijoro, utagitekereje. No kuvuga ngo ibintu muri uru rugendo ruja mu ijoro hariho principe, hariho ibisabwa kugira ngo duhabwe. Rero tugiye gusenga Imana mbere yuko dusoma ibyanditswe byera, kugira ngo tubarangiraho tugiye kuganira umwanya muto. Ndafata umwanya muto cyane. Mana iri mu ijoro, uri imbaraga zacu, uri agakiza kacu, uri ihumure ryacu, uri igisubizo cy'ibibazo byacu byose, uri isoko nziza, uri umutambyi wacu. Ngahega Mana muri anyamanywa none tugiye kuvuga ijambo ryawe, turishoboye, ariko dufashe udusiga amavuta, utwambika imbaraga z'umwuka wera. Abantu bose bazarikurikirane, bazafashwe, bazahinduke, bazakire. Abari kure n'ibyaha, batarakumenya, abakiri mu mwijima wa Satani, bazakizwe mu izina rya Yesu w'i Nazareti. Uzababera igisubizo cy'ibibazo byabo byose. Ibyo byose niwe tubyeretse kandi niwe tubishize imbere. Komeza kubana natwe kuzageza tukubonye ku bw'izina rya Yesu w'i Nazareti. Amen. Rero reka dusome ijambo ry'Imana. Dusome mu gitabo cya Matayo ibice 4 ivensi yayo ya mbere. Igitabo cya Matayo ibice 4 cyangwa se isura 4 ivensi yayo ya mbere. Bibiliya iratubwiye ngo maze Yesu ajanwa n'umwuka mu butayu kugeragezwa n'umwanzi. 2, amaze iminsi 40 n'amajoro 40 atarya, abona gusonza. 3, umushukanyi aramwegera aramubwira ati, nimba uri umwana w'Imana, bwira aya mabuye ahinduke imitsima. 4, aramusubiza ati, haranditswe ngo umuntu tatungwa n'umutsima gusa, ahubwo atungwa n'amagambo yose ava mu kanwa k'Imana. Amen. Rero muri aya manywa none tugiye gusangira ijambo ry'Imana. Natekerejeho yuko twosangira ni ijambo rivuga hejuru yo gusenga. Tugiye kuvuga ibintu bitandatu umuntu ahabwa iyo asenga. Tugiye kuvugana ibintu bitandatu umuntu azahabwa iyo asenga, iyo ari mu masengesho, iyo wihaye uwo mwanya wo gusenga, wo kuba imbere y'Imana, wo kuba mu wawe,
wo kuba ku musozi ahariho hose ndaho Imana itokumvira. Tugiye kuvuga ibyo bintu bitandatu ariko birenze ibyo ngibyo, byogera n'ijana, byogera na 200, byogera n'icumi n'imisago kuri wewe. Titwobivuga byose mu kanya gatoya, ariko tugiye kuvugana gusa ku bintu bitandatu umuntu ahabwa yasenga Imana. Ijambo rya mbere, iyo umuntu asenga Imana ngo azagira ihishurirwa rivuye ku Mana. Iyo umuntu asenga Imana ukavuga ngo ngiye gusengera icyifuzo nyanaka, ngiye gusengera itorero, ngiye gusengera ubuzutse, ngiye kuba mu mbaraga, ngiye kwishashura, ukamanura karago kawe, ibi bintu tibiza bipfa kuza gusa, biza ari uko wabisengeye. Bibiliya yatubwiye ngo iyo wafashe iyo gahunda yo kuba imbere y'Imana ngo uzugira ishurirwa, kandi iryo hishurirwa ritavuye ku bantu, rivuye ku Mana. Iyo dusomye mu byakozwe n'intumwa ibice 13 ivensi yayo ya 2 kugeza kuri 3, abagabo bari basenze cyangwa se bari bataramye cyangwa bari imbere y'Imana, niko Bibiliya itubwira nuhasoma witonze, ngo Imana irabahishurira, irababwira ngo Imana yabahishuriye izibaheza gahunda y'itorero, izibaheza gahunda y'uko igihugu gikwiriye kuzayoboka cyangwa kuzayoborwa. Bibiliya iravuga ngo mu ndobanurire Baranaba na Sawuli baze mu murimo w'Imana, baze dufatikanye, baze bankorere nkuko nababonye yuko barimo iyo mbuto. Nta handi ibyo ngibyo tivyavuye ngo abagabo ku gatorero cyangwa hanze ngo bicare bavuge ngo nyanaka. Abagabo bakorera Imana, abagabo bahamagawe n'Imana bazabava mwishurirwa. Aravuga ngo banibaze bagaruke mu bikorwa Imana yabahamagariye. Ivugamwe aba bagabo babiri, Bibiliya tizivuga intonda bagwira nawe urimo niyo batakuvuze. Iravuga ngo mpamagarira Baranaba na Sawuli bagaruke mu bikorwa Imana yabahamagariye. Irabarobanura, murabizi ibyo bakoze, sindinda kubivuga. Ivuga butumwa bamwe babaye abavuga butumwa nabandi bakora Imana mu rwego rwo hejuru, baba bami. Iyo dusomye nanone igitabo cy'ibyahishuriwe Yohana igice cya mbere ivensi yayo y'10, tuhasanga umugabo wasenze Imana agira ishurirwa. Aravuga ngo umunsi w'umwami ngo aja mu mwuka. Kundira ijambo cyane. Yohana umugabo kurya gusenga ndahandi, aravuga ngo ku munsi w'umwami ngo mba mu mwuka. Aja mu mwuka ngo yumva ijwi ngo rimuhamagara inyuma yiwe rimubwira amagambo. Niho yamuhaye orientation yo kwandikira ari amatorero yo muri Aziya uko ararindwe. Tahandi hishurirwa, nawe yari mu gitaramo yumva ishurirwa, yumva ijwi rivugira inyuma yiwe, agira ishurirwa. Niko twababwiye ngo iyo umuntu asenze azahabwa ishurirwa. Abo mvuze bakeya, twovuga benshi mirongo byanditse muri Bibiliya, ariko reka kuri iyo ngingo ya mbere tubanze turekera abo bagabo babiri. Iyo twari tuvuze ngo ijambo rya mbere, iyo usenze Imana iguheza orientation, ikaguheza icyerekezo. Aba bagabo Imana ibaheza icyerekezo, bakora umurimo w'Imana kandi bawukoze neza. Ikintu cya kabiri, iyo dusenga Imana icyo iduheza, ibintu duhabwa bigera kuri 6 iyo usenga Imana. Icya kabiri, uhabwa imbaraga. Ndahanda imbaraga ziva bene data bahaba dukurikirana hirya no hino, wogira abana benshi, wogira imodoka, woba umuntu umeze gute, woba munini, woba gahonja, woba ukusa kose, Imana atireba ishusho nkuko tureba, kuko Bibiliya yari igihe yari igiye gutoranya umwami muri bene muri bari abahungu, tiyarebye uburanga. Bamuzaniye ba Oliabu, bari bafite uburanga n'igihagararo, ariko aravuga ngo sinza ndeba nkuko abantu bareba. Ariko karya kasigaye mu ntama, mu maganga, mu mahurungure, mu mase Dawidi, kuko Imana, niko nari mbabwiye ngo Imana iyo nta handi imbaraga ziva mu gusenga Imana. Ni ukuvuga ngo iyo usenze Imana uhabwa icyo bita ngo imbaraga.
iyo usomye mu byakozwe n'intumwa igice cya mbere ivensi yayo 8 Bibiliya iratubwira ngo icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu ni Yudaya kugeza ku mpera y'isi. Nukuvuga ngo iyo utarahabwa imbaraga, iyo utarakira imbaraga z'umwuka wera, birashoboka yuko wova mu byizerwa, birashoboka yuko wogwa, birashoboka yuko habe na Petero, uyu nguyu Petero atarakira izo mbaraga z'umwuka wera, akana kagakobwa igihe bafashe Yesu, iyo story ni ndende, ageze hariya ku muriro ahaya yota, baravuga ati twazaga tubona ujana na Yesu, habe n'imvugo yawe kuravuga nka Yesu ni Galilaya. Aravuga ati muramenye, yihakana. Yesu yari yabimubwiye ati urusake ruraja kwihakana, ruraja kubika ubwa gatatu wanyihakanye. Nukuvuga ngo iyo utaraja muri izo mbaraga tibishoboka yuko wo kwakira izo mbaraga. Ariko umunsi Petero ngo yakira imbaraga z'umwuka wera, Imana nishimwe cyane. Nkunda iryo jambo ngo hari kare mu gatondo saa 3 ngo abari bavuye mu midugudu cyangwa se mu bihugu byinshi bigiye bitandukana bari baje guhaha, ngo umwuka wera ngo urabamanukira. Hari abari bari mu cyumba bari bikingiranye, ngo batangira kuvuga indimi zitandukanye, ngo abantu bari kuhaha, ngo abantu bababonye baravuga ngo noneho Petero basinze. Kuko Petero yari eloka, yarazi kuvuga, yari yuzuye imbaraga z'umwuka wera. Aravuga ngo mwabagabo mwe, abantu murabizi barabashungera, baravuga ngo ntabwo twasinze. Nuwo sinda, nuwo bayasinze saa 3 za mu gatondo, iyo bayasinze arababwira ngo mwabagabo ntabwo twasinze, ahubwo ni imbaraga z'umwuka wera zitujeho. Ubwo ngubwo Bibiliya yamitubwira ngo hemera 3,000. Atangira kubabwiriza hemera 3,000. Nuko yaramaze, bari bamaze kwakira imbaraga z'umwuka wera. Icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira. Niko twari tuvuze ngo iyo usenga icyo uzuhabwa icyo bita ngo imbaraga. Ijambo rya gatatu, iyo dusenga Imana iguha kunesha ibigeragezo. Iyo dusenga Imana tahandi ibigeragezo zacu tubineshereza ni mu masengesho. Niho hariya twasomye hariya mu butumwa bwiza nkuko bwanditswe na Matayo ibice 4 ivensi yayo ya 3. Aha ni ikiganiro ni kirekire, ariko reka mvuge mu magambo magufi. Yesu yaramaze iminsi 40 n'amajoro 40 atarya atanywa. Arangije Satani aramwegera, iramubwira ngo nimbura umwana w'Imana, hindura iribuye rihinduke umutsima urya nkuko ushonje. Kandi Yesu yari afite izo mbaraga, ni byinshi yagiye ahindura uhereye ku mazi ikana y'Galilaya n'ibindi yagiye akora ibitangaza bigiye bitandukana. Bari bamuziho izo mbaraga, Satani yari amuzi izo mbaraga. Aramubwira ngo nimbura umwana w'Imana, hindura iribuye kuko ushonje, urangize n'amafungo urirye. Icyo Yesu yanze gutegekwa na Satani. Nta kindi kiza gituma tunesha ibigeragezo keretse amasengesho. Nta kindi cyo kurinda iriya myambi ya Satani, nta kindi cyo durinda biriya bishuko byashutse Adamu na Eva mu ngobyi ya Edeni, usibye gusenga. Ngo amaze Yesu aramubwira ngo have Satani, ngo umwana w'umuntu ngo tiyotungwa n'umutsima, ngo ahubwo atungwa n'ijambo ry'Imana. Ni byinshi bagiye baganira muri iyo mirongo, n'ugenda umanuka ibintu yagiye amubwira ngo naja ku gasongero ngo agasimbuka ngo aramutegera amaboko. Ni ikiganiro, ariko Yesu agenda amuneshesha amagambo yari yanditse. Ni ukuvuga ngo hari abakristo bafite imyaka 70, 80, 60, 20 bari mu nzu y'Imana basenga ku manywa na nijoro, ariko badafite n'imirongo n'umwe bo mubaza n'imirongo, bo mubaza n'imyizerere yacu y'abapentekoste, akananirwa. Ni ukuvuga ngo ubu ufite imirongo ugenderaho muri Bibiliya, banakubaza ukamenya icyo urwanisha urugamba. Si ukubuzi kuvuga sa amashuri menshi, niko nababwiye, si ukubjara, si ukumenya icyongereza n'igifaransa no kubintyoza. Kibineshe nta kindi kiza kinesha Satani, tiyonga ngo ufite amadigri. Aneshwa nuko usenga, yaneshejejwe n'imirongo yari muri Bibiliya. Ni ukuvuga ngo iyo usenga uhabwa kunesha
ibigeragezo cyangwa se ibishuko uko byita kose. Ikintu cya kane duhabwa iyo dusenga, iyo dusenga ngo duhabwa gukira indwara z'umubiri n'indwara zo mu mwuka. Kurya no mu buzima busanzwe, iyo urwaye barakubwira ngo uje ku bitaro, ukaja ku bitaro bakagupima bakagufata amaraso na biriya byose tagiye mvuga bikurikirana n'indwara naho urwaye, bakavuga ati indwara urwaye ni iyi ngiyi, bakakuvura ugakira. Ti wowe urwara ngo ugume mu nzu ngo uzokire kandi ufite indwara kandi bayitoyemo. Ni ukuvuga ngo naha ngaha nta kindi mu buryo bw'umwuka, iyo ikintu kiza kidufasha kugira ngo dukire indwara z'umubiri n'iz'umutima. Iyo dusomye aha ngaha mu byakozwe n'intumwa ibice 3 ivensi yayo ya mbere kugeza kuri 4, urakomereza ugeze kuri 6. Aha tuhasanga abagabo bari bakomeye, bari bamaze kwambara izo mbaraga z'umwuka wera. Tuzadusomaho amagambo ya Yohana na Petero. Petero ngwageze hariya ku rusengero rwitwa ngo ni rwiza. Icyo narimbabwiye ngo uzukira indwara z'umubiri kwakirwa n'indwara z'umutima. Habagaho ikimuga cyangwa se ikirema cyahoraga ku rusengero, cyahoraga gisabiriza. Abinjiraga mu rusengero turabizi mu mavire hose haba ibimuga bigiye bitandukana z'ubwoko bwose, ngo naco kirabatumbira kuko baba bazi yuko babaheza amafaranga, ngo kirabatumbira cyane. Ngo Petro na Yohana ngo bakibonye ngo cyabatumbiriye cyane, ngo barakibwira ngo ifeza n'izahabu ntabyo dufite. Ngo ariko ngo baravuga ngo bafata ukuboko kw'icyo kimuga ngo baragihagurutsa, baravuga ngo icyo dufite mu izina rya Yesu, baravuga ngo haguruka mu izina rya Yesu. Ni ukuvuga ngo cyakize mu buryo bubiri, cyakize mu buryo bw'umubiri kuko cyari kimuga gikira n'indani mu buryo bwa kiroho. Ngo aja mu rusengero ngo abantu bose bakaza babazanya ngo ese niki ninde wagukijije, abantu bakaza babaza n'urya wahoraga ku rusengero hariya asabiriza imbere y'urusengero. Ni ukuvuga ngo iyo dusenga dukira indwara z'umubiri tukakira n'indwara z'umutima. Ijambo rya 5, iyo umuntu asenga Imana, iyo dusenga duhabwa icyo bita ngo n'ubwiza, duhabwa ubwiza. Feva y'Imana ikakuzaho, baza bakubona ukagira igikundiro. Kandi nta handi bene data abangurikiranye bose ku migabane y'isi, ni abantu benshi Imana babonetseho igikundiro cy'Imana. Uhereye kuri Esteri, yarari kumwe n'abandi, bari kumwe n'abandi bakobwa batabarika bari bavuye mu bihugu bigiye bitandukana n'igihugu yaratuyemo, kandi iwe yari umwisiraheli. Ariko feva y'Imana imuzaho. Iza ntekereza kurya feva y'Imana ntaho itogusanga akana k'imfubyi ise wabo Mordekayi. Tekereza nawo iyo feva, iyo usenga feva y'Imana, ubwiza bw'Imana, bakaza bavuga ngo uriya muntu abaho imbaraga z'umwuka wera. Habe n'umugaragu w'Imana ndamukunda Daniel, baramuvuga ngo numvishije bavuga yuko umwuka w'Imana uba muri wewe, ngo umuco no kwitegereza bikubonekaho. Abona abagabo babagaho igikundiro cy'Imana bazaga bababonaho. Iyo usenga aba bose Esteri, tekereza muri bariya bose ariko igikundiro cy'Imana, Imana imutunga inkoni. Ni benshi nogenda mvuga muri Bibiliya, uhereye kuri ba Yosefu. Ariko uzi Yosefu uhereye kuri bene se ukuntu bamwanze, ariko nkuko yarariho feva, yarariho igikundiro cy'Imana, ajanwa muri prison, ajana kwa Potifari, ajanwa ahantu hagiye hatandukana, ariko nkuko yarariho umwuka w'Imana. Nico gitumuriya mugaraga iyo dusomye kiriya gitabo cyitangiro kivuga ngo ese tuzobona umuntu umeze nk'uyu wuzuye imbaraga z'umwuka wera, uriho amavuta y'Imana. Ni muri iki gihugu cyose ntwariyeho
Farawo aravuga ngo ese ni heno ubona umuntu umeze nk'uyu. Nukuvuga ngo feva y'Imana yari muriho, ubwiza bw'Imana, yasengaga Imana. Tahandi byaturuka. Iyo tureza amateka yabo n'abantu bihaye Imana bakiri batoya, amaze ubwiza bw'Imana. Twavuze ngo iyo usenze niho uhabwa ubwiza. Uhabwa ubwiza. Nusoma mu gitabo cy'umuhanuzi Daniel twari tuvuze ibice 12 verse yayo ya 3, aravuga ngo abahinduriye benshi kuba bakiranutsi, aravuga ngo bazaka nk'inyenyeri iteka ryose. Abahinduriye kuba ababa mu bujumba, abasengera, abari mu ngenzi, abafite ibibazo, abari kura, bari mu byaha, abahinduriye benda abo ngabo bakabatizwa bakamenya Yesu ngumukiza, ngo bazaka nk'inyenyeri iteka ryose. Iyo dusomye mu gitabo ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Matayo ibice 17 verse yayo ya 3, urasanga amagambo akomeye. Iyo usenga uhindurirwa amateka, uhindurirwa ishusho. Dusanga uyu mugabo Petero ngo azamukana na Yohana na Yakobo ngo baja ku musozi, ngo bari kumwe na Yesu, ngo batangira gusenga. Murabizi uko ahantu henshi Yesu yajanaga n'aba bagabo, yirirwaga akora ibitangaza ariko akazamuka akarara ku musozi. Noneho ngo aragenda. Twavuze ngo turavuga ijambo, iyo usenze Imana uhishurirwa ubwiza. Amaze ngo baba mu gitaramo barasenga, ngo amaze ngo barabonekerwa. Mu mvugo z'ubu barahishurirwa, barabonekerwa. Ngo Eliya wari warapfuye arababonekera, Mose wari warapfuye ngo arababonekera. Ngo babona bari mu nzozi, bari mu gitaramo, ngo umusozi uhinduka ubwiza. Abantu bari aho ngaho ngo ubwiza burabarabagirana. Abantu bari barapfuye babona bose bari mu gitaramo, bari kumwe bahabasenga Imana. Bibiliya yami ivuga ngo, aravuga ngo kubera ubwiza yarabonyaho, yarabonye bahinduriwe ahangaho imbere yabo. Aravuga ngo duce ingando 3. Aravuga ngo duce ingando ya Eliya, ingando ya Mose ni ya Yesu. Iwe ari yibagirwa ubwiza. Iyo ni cyagihe uzubona abantu bamwe iyo kera batangiye gusenga cyangwa kuvuga ijambo ry'Imana, rimwe na rimwe ugasanga bataye umurongo wa Bibiliya kubera imbaraga cyangwa n'ubwiza binjiye muri ulimwengu wa roho. Nico gituma Paulo yigeze avuga ngo ngo nzi umugabo wageze mu ijuru rya 3. Nukuvuga ngo hari ahantu ushika mu gihugu ulimwengu wa roho, ukaba mu gihugu cy'umwuka. Tumenye nawe kwikontrola. Naho itekereza umuntu wavuze ngo ace ibihurirano 3 ari yibagirwa, kandi ari we ugize iryo hishurirwa. Nukuvuga ngo iyo dusenga tugira ishurirwa. Ijambo rya nyuma turangiza rya 6. Iyo umuntu asenga abohoka ingoyi zose za Satani. Haleluya, Imana nishimwe cyane. Nta kindi cyo tubohora. Uriya muririmbyi aravuga ngo iyo Yesu ataza twari kure na, uriya mwanditsi yisomye igitabo cy'Abayefeso aravuga ngo twari kure n'amasezerano y'Imana, ntabyiringiro twari dufite. niyo umuntu yafaga twari kure n'Imana, ntabyiringiro twari dufite byo kuzuka. Ariko kubera Kristo aritanga hariya ku musaraba, ingoyi kariya kandoyi twarimo, kariya kazitiro twarimo, hariya twari dutonza karayi, hariya twari dusa naho dushobewe, tudafite adiri abantu b'abagabo n'abagore n'abana bacu. Twebwe Bibiliya yamivuga ngo twari ingurukizi, ariko kubera feva y'Imana twebwe twari kuragwa ijuru. Ariko Yesu aravuga ngo no, aritanga hariya ku musaba. Nico gituma nta kindi cyo tubohora. Saba president bo tubohora, saba nyabwenge bo tubohora. Hari ibyo bashoboye, hari nibindi batoshobora. Hari ibintu byinshi Paulo yaravuze ngo hari ibintu ngo nzangira ngo nkori ibyiza ngo ibibi bikanyitanga imbere. Nukuvuga ngo hari ibintu bitwizingiraho. Bibiliya yamivuga ngo bitwizingiraho. Iyo bavuze ngo bitwizingiraho nibyo bigeragezo, nizo ngoyi. Wagira ngo urasenga ugasanga kera warazinzwe, wagira ngo urasoma ijambo ry'Imana wapi ugasinzira. Uzorebe abantu benshi iyo atoye Bibiliya, nungiza kumva ngo umugabo umwe azavuga ngo iyo ashatse gusinzira ngo azasoma Bibiliya, ariko ntabwo ari byo. Tidushakira ibitose mu gusoma Bibiliya, ngo iyo yabuze ibitose ngo arasinzira. Nukuvuga ngo hari ibintu byinshi Satani yahugije abantu kubera kudasoma ijambo ry'Imana, akabaho gutyo. Uko waraboshwe n'ingoyi za Satani. Hari abantu badasenga, warafashwa. Hari abantu bataririmba, ukumva ninka kurya umuntu yikoreye agafuko kasima, akumva araremerewe, yagira ngo aregura umutwe saa 9 ya nijoro ngo arasenga, kumva wapi.
ariko agahera sizeri agira reveye muri telefone imuvuza sizeri ku rugero agataha saa 2 kandi iyo reveye iyo muri telefone tiyo hava ariko nta muntu numwe abagabo erega gusenga abantu bagira ngo ni igikorwa corosha. Umugabo umwe yigeze kutubwira ngo ningo kuzamura ibuye amazamuka ibuye rinini iyo giri iyo reveye ikaba muri telefone ariko uzorebe nta muntu ugira reveye yo gusenga numwe ndabizi yuko bamwe bazigira ariko kubera iki batazigira kubera ari biriya bitugirira umumaro ari byo bagira kubera uko bafashwe ariko iyi reveye ivuze ngo amasaha yo kuja ku kazi aza yamakanguka ariko rekaga ati yoshiramo reveye ya saa 11 ya sizeri nuko haba dasenga nukuvuga ngo abo bantu nibo bibiliza yamivuga ngo iyo dusenga izo ngo izose zadufasha wazugira umuntu akayura mu gitanda yakiya gahunda kuzoza senga bikarangira akiya gahunda yo gufunga gatangira ku cyumweru akageza ku kibuna cyo kikamunanira nukuvuga ngo warabushwe nico gituma tubohwa n'ibintu byinshi harimo n'indwara ziratuboha. Yesu ahangaha mu butumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Matayo ibice 17 ivensi yayo y'18 uyu mugabo ndamukunda cyane ngo yari afite umwana wari urwaye igicure ngo iyo cyamufataga kikamufata ngo cyamukubitaga cyaramufata kikamukubita mu mazi. Tekereza umwana wawe wibyariye kikagukubita mu mazi ngo cyangwa kikamufata kikamukubita ngo mu muriro. Urumva ubuzima bwiwe bwari bumaze kwangirika. Niko usome ico gice Matayo 17:18. Tekereza umuntu igicure cyafataga aho kimusanza kikamukubita mu mazi kikamukubita mu muriro. Urumva yari yarangiritse. Amenya yuko Yesu azabohura ari mu buryo bw'umubiri ari no mu buryo bw'umwuka. Amenya yuko ico yari indwara. Amenya yuko ibitangaza Yesu azabohora indwara zikomeye. Amaze ngo araza amenya aho Yesu ari ngo aramwegera aravuga ati mfite umwana ibi byose mbabwiye yarafite. Na ndetse aranamubwira ati namuhaye nabigishwa bawe basa naho bananiwe kumusengera tiyakira. Ngo Yesu amagambo uza baganira nawe aramubwira ngo ese uwo mwana ari hehe? Ngo aramubwira ngo aramusengera arakira. Nukuvuga ngo ingoyi zari zimufashe ingoyi z'indwara ico gicuro yari afite nawe Pahoro yigeze kwinginga Imana ngo nimuvanyeho igishakwe aravuga ngo ubuntu bwanje burampagije. Nukuvuga ngo hari ibintu byinshi bibosha abantu bituma bitagenda. Utekereze mu wawe mu rugo rwawe hari ibintu byinshi byo bikubasha ariko ahangaha nari nshatse kubibutsa ndaranarangije nshatse kubibutsa ibintu bitandatu iyo umuntu asenga Imana habwa ibintu bitandatu duhabwa iyo dusenza Imana. Ibintu bitandatu duhabwa iyo dusenza Imana. Bene data turarangije abadukurikiranye byose nimba ukeneye gusubizwamo imbaraga cyangwa kongererwaho imbaraga cyangwa se gusubizwamo vitesse ibi bintu mvuze bikeya nawe ushireho ibindi nakubwiye ngo bjorenga ibyo mfite byogera n'ijana wogeza n'igihumbi ariko reka duhere kuri ibi nje ubonye umwanya wo gufata iyi mikrofone duhere kuri ibi bitandatu genda ubyigereho bizadufasha muri uru rugendo. Bene data badukurikirana hirya no hino dufite intambara hirya no hino mu buryo bwa kiroho na mu buryo bwa kimwiri ariko nidusenga Imana Imana izadufasha. Imana nituganze ku bwa Yesu amen. Murakoze cyane. Yego.